Sharu wakitonze koko ndi bukubwira nitonda ugira ngo se ubunibwo ndi kugera hano subizi aho naraye sinabikubwira nakize rusizi nyine mbona ngeze mu mugi ni mbona abonye ko mbona burije kuko nari navuye mu rugo n'ubundi bwije ubwo naye simpanga njya kwa mama haha nyine ndagenda ndarayo nyine ubwo nzindutse nza nyine niba warampaye na zino nkweto kubera ko izanjye nahageze zanaci mwana wanjye koko Imana izamfashe pe Mana ndakwinginze mfasha Ihanganye past yari ihanganye pe kwihangana kwa muntu kugira kugarukira kugira ibyo byose Tony uriya fatira nange nararibuye gusa kubera Imana wageze naho duhamagara Sekibi Sekibi we Tony, mbabarira. None se wambabariye ko kumvikana kugira ngo nkumve sinza hano biri buturo nyine reka twurushye ibintu tuganire nk'abantu babaye reka mbaze kubaza tumbwira ko ndakumva uramfasha wundi nise koko koko joni oya wigeze manga avuga neza uramfasha yanjye ariko ntago nagufashe none mbabarira basi unyoje mbabarira ariko unyoje mbabarira uramfasha ngaho reka nkumbwira ukuntu ibintu bimeze sibyo umbabarire ariko unyoje nge naje aha ngaha nabiteguye kandi rwose nari nteguye kuza gusangira nawe gusangira nanjye akira n'ukuri akira n'iciye ikintu n'ukuri barandete barandete mbabarira n'ukuri kw'Imana ase n'iki gikoje nanjye kumbita nka mbabarire se nyine ubyo zangubise nago zihagije mwari iki kintu kuko wumva n'icyuma faranga mafaranga ruta umuntu wowe umva rero ibibazo nahuye mafaranga ruta umuntu mbabarira nkubwire basi ibibazo nahuye nabyo byatumye ngutekereza kuri mbwira ngo wanguye akabure kana akabure ari wanyoye Na kabura uranyuye? Wambabariye sukanyuva. N'ukuri kwa Imana. Wewe gutambabariye? Ntagara kabure. Wewe gutambabariye? Nje na nubwo nzibyo nakoraga. Na nubwo narize ibyo ndi gukora. Ahubwo nabitekereje ho nyuma maze gutekereza ibintu by'ibintu nangwe. Mbaho yambabarira, mbabarira n'ukuri. Mbabarira. Biko ubwo busabwa, biko ubwo busabwa. Bika bika. Sicha kugira vuba vuba bika. Bika. Nago ushaka kuyabona. Biko ariko basunyumva. Ibindi turabigaza. Eh ngaho mbira. Uri kisha kumbi ari kuvaba. Kibazo nagize. Namwe yakabure kamwe nkuko nakubwije ukuri. Akabure kamwe. N'ubwo cyambije. Oya, yabanze unyumva ariko. Sio mpamvu se naje kujya tuganire ariko shyira ubu hiri hasi mwana. Babarira n'ukuri ko Imana utamvunagura amaguru. Ngaho mbira vuba vuba. Noneho nyuma yaho nkunwa nkana zamugo. Namwe mugo n'ukuri ko Imana ntubwenge. Niyo mpamvu niba narasekaga niba narayiraga simbizi. Nibyo nakoze simbizi neza. Ariko icyo nzi cyo nuko nakwirukanye nabi kandi n'ishuti yanjye. Ntabwo wanize. Ibyo ntago n'ubwo ndacyaje gutya nkumva ariko sinabimenye ntago wabimenye nagiye kuryama naryamye iminsi ibiri n'ukuri cyo ndabizi n'ubwo ndacyaho bara hano ngambabarira basi nk'ishuti yanjye urabizi n'uwe inshuti magarangira mbabarira tujye tuganira ariko uburetse gato reka twoshye ibyo habagabo bari baraganira si umva rero naho uratera utwatsi ntiwonkore wonweye ngo zamugo ibitangiye kuko cyane bikira kora nweye zamugo wanweye ngo tubure ntago uzongera gutuma ibintu byabaye nizongera kuba byatumye mara iminsi ibiri rwose ndyamye ntazi naho ndi siko haburaga gatongo ngiye kwa muganga reka kubwiza ukuri rero ngo ikintu wakibonye ugutaha nge ni wongera kugira akaru wivuga ngo tse kuri je pasta umuntu abakeneye udufuri ariko udufuri duciriritse adakeneye ufuri gize ujyana ku bandi ujyane ku mugore wawe kuri pasteur no se pasteur uyu uri hayi kuki ntajya ngusakuriza wowe ko ntajya ngusakuriza ubwo ngo umuntu gusa hani wanje cisha make hani wanje Nganye hangarire. Taka nakwica umva. N'umuramo wanjye bazawubona. Ariko uri inshuti yanjye ujye ubyibukana none twasangiye akabisi na gahe. Akankweretse nakantu kari simba. Ehe ibi ni ibiki mani ibi ni ibiki nge. Ibi bintu biraho ngaho reka tuganire. Kana kantu kari simba. Abantu babagara mani tujye tuganira neza twanzura ibintu. Wowe tugiye kubana neza. Ntabwo ibyo nakoze nabikoze ku bushake. Nabikoze kubira ibyo byabwenge nywa. Ariko nangiye kugabanya rwose. Basi cyo kuzamo gusinzongera kwimwe. Umva iki kintu kimwe. Nutagabanya kuri ngewe. Umwuka nzawumaramo noneho urundu waranize ndakwihorera babarira si ibyo nakoraga simbizi aha sharu mana nyagasani ndabona umaze kuba igikumi sinzi impamvu utanagira ahubwo ngo
udubwire dukorera igikwe bive mu nzira uyu mukobwa niba ategereje kumera amahembe mnategereje ndahebo ariko se umbwira ngo warategereje ibyo ikigari se ko abagabo bahita batwe nabo tuba dukeneye abagabo bibigurike cha ariko sha ibyo vuze nibyo byo amwana wirire n'ubonde se akanirire n'ubonde ni ha sha nuko nyine kigara ariko ni iwacu ntago na isiga gusa nuko mbanyira ngo ibi byose bibanze bive mu nzira se ko ariho mu rugo ni iwanyu se be ko ari iwacu ubwo se byagenze amatsiko ndayafite urayafite ariko ni na ngombwa sharu igihe gishize ni kinini wa mukobwa we chase ibyanjye ruzi kwari kwari story ndende ndikutambiye shaho rero nanzu to nakagore nyine ntega matwe nawo nyambira umuntu utandora aha ndakureba neza aho ngiye sharo rero byanjye ni inkuru ndende wa mukobwa bazi ko wajya gumpamagara nkabona n'uburyo nabigusobanuramo kuko njye kugira ikintu umuntu ndanumva nagihera imozi Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Nous allons faire bien chez Gurti. Et d'amis, vous faites bien. Pour la maman, vous êtes quoi la condamnée? Allez, nous, on va. Turakundana muri famiye niwe muhungu bemeraga hahandi wumve ko nyagasane wumve ko ningaruka zose ziri kumbaho iyo bambiye uwo banyurira banyurira uri amakipe shawo muhungu twarakundanye urabizi usiko nakubwira ngo bigeze kure twe na gukora nubuko shawo bigeze nyuma muhungu tuza gupfa akantu gatoya mugenzi ubwo sinzi ukuntu nakubwira ko nasanze Mbese hari kuri Severante nimufitiye impano mfite icyo kumuha yewe twanabipanze nawe abizi ngiye kumureba nsanga ari kumwe n'undi mukobwa bari kumwe gutyo gusa bari kumwe mu cyumba baryamanye baryamye baranaryamye Sebeti yaba ari hafi anga koko akahita kubura ho telefone koko bitashobora kuba yaragiye ahantu kure byanga byakunda kuko beta ari hafi anga ntango yakura ho telefone pe urabyumva ndabyumva ndagenda sha umva ndababara pe umuhungu nawe nyuma aza kunsaba imbabazi aje kunsaba imbabazi urabona ntago wahita uhereza umuntu imbabazi ukurikije nakababara ubufite birati bibaho ngaho bigeze nyuma ubwo akaba afite umuhungu w'inshuti yabita bita gatoni magara ye bagendanaga eh none se ubwo iyo uwo iyo uwo toni yari inshuti uwo muhungu twakunaga bita se yaho yiboshere wa yego bari inshuti magara ari umubeste neza Yes. Bimeze bite nyirane? Arampanurira. Arambwira ati Betty nakweretswe. Ikintu nakweretsweho rero. Ntabwo uriya muhungu muri kumwe ari uwawe. Arambwira ati umuntu umuhungu mushobora kubana kandi mukagirana urugo rwiza. Umuhungu bita Tony. Tony ninde? Ni yancutiye. Uri kubyumva? Arampanurira inshuro nka zingahe arabimbwira tukajya duhura akaza yewe uzi ko najyaga gusenga ndagenda njya mu rusengero rwawo ndanasenga nkajya njya mu masengesho uwo muhungu bita Toni yarasengaga umve ngo hari hahandi asengaga n'inkuba n'iki bigakubita asenga ari umuntu uba mu mana byatari ntabwo yajyaga zivamo
na mbese ndakunyura mu muri make kuko ni ndende nyagasani ubwo umuhungu nawe ngo niba uwo mpasteur yaramuhanuriye amwerekwa kuri jewe amakuru yanyuse natwe hacu ni meza ahubwo waheruka kuvugana na Betiro muheruka kuvugana ryari se wiho aceye cyumwiru nge twebwe turimo turamuhamagara hano byanze rwose naye ndimo ndamuhamagara nimero irimo kuba compose turahuye turaganiriye umuhungu ditugiye mu rukundo ubwo wa wundi twakundanaga ndamuretse yari yarivumbuye nawe ndavuga oke okay, niba imana yanyeretswe huyu ntakudi tugiye mu rukundo gutyo yewe turapanze ibyo bukwe ubwo famiye yange nta wumushaka ambwe uwo muhungu sempa niwe bari bazi birangije tugiye mu rukundo turapanze nibyo bukwe ubukwe burabaye urabizi usabyara nambabaje kuba utaranziye mu bukwe rusi sha rusi nkwitegure rusi nzi ko ari wowe mana nyagasani byatumye njabirira uzumwe se naye nabikubye nari ndwaye hahandi umva no kubyuka muri byari ibazo no kuri pe nawe ugerageze byibuze urebe oya nahangayitse sugurumva nabuzwa n'iki guhangayika kuko urumva umugore urimo kumva nyine umugore wa mubyara wanje nakuru ntahangayika ntabwo ari nonaha kuko nyine hashize igihe hashize nk'iminsi ngahe muhamagarika abakompoze niyo mpamvu nahangayitse sawa sawa ugerageze narebe sawa ngiye ubwo nyine ubuko bwarabaye umve ko nubwo bwabaye nta muntu wo muri famiye yanjye numwe baba basaza banjye baba bakuru banjye wumve ko nta numwe wigeze ahagera usibye abantu aba famiye y'umuhungu y'umugabo nibo bari bahari none se ubushatse kuvuga ngo nta muntu wiwanyu nta muntu wiwacu ngeze mu buke bwawe kandi na nubu nta numwe mvugana nawe wumve ko banciye mu muryango urabyumva neza ubwo ibyanjye bibagutyo none bahongereye mu rugo wa mukobwe n'induru se chibi way warame muchiye narimbaye onuje n'umuryango wanje narubahwaga umuryango wanje warashe uransenya urandimbuye bakunzi ba filime nyarwanda tukuzaniye filime ije guhindura byinshi muri sinema nyarwanda nyumva series inzu Chris na mama we babamo ni Brenda ibakodeshereza Brenda akunda Chris ariko Chris ntaga gikunda Brenda kuko Brenda ni umukobwa udashobotse ni ikirara noneho ibintu tubibyazemye inozo rukundo cyangwa urukundo kare kose ntabwo wigeze ubyanga urabyemerera rebe buzima kwari turimo tubuvuyemo tugeza rebe ukuntu hano hameze wowe wigendera ku bintu nakubwiye yuko Brenda ntabona abana nabo bitewe nuko icyambere cyo ntabwo mbyemeye kurundi ruhande Mutoni ntashaka Karori urabizi ntago Karori nge nigeze nkundana nawe habe n'urukundo rumwe rwa kivandimwe basenda mvuge ngo twigeze tunege yese siko ntwashaka nyine kwarakunda mama rege iyo mico ni ya kera ntago ubu ngubu kigezwe oya bagomba kuyakana mbere y'igihe urabona abantu batuye amayoga bagize gute baje kubaza igihe cyo gukanya no, no, nzi kari ya bya bya kera byo gusurana bisanzwe nago bigeze aho bikomeye utangira kubivamo kandi ntabwo byashoboka mama ntabwo byakunda biraherera he kurikirana filime iri guca kuri The Same Blood TV nk'ibisanzwe nyarukira yo bo wa mbere kwireba kuko kanya tuvugana episode ya mbere yasohotse nyumva series ahubwo basi muri aka massage ndi hano se babigenza batese bigenze neza mama gerageza basi babigenza gute kandi kubera stresses ihangana ariko se kumbona nawe watawe umutwe nawe akaba yawutawe ubumbira genda